Kiri kuresha nanjye abaryana hiti gute? Aline Sano. Aline Sano uri fake. Ntabwo witabiriye Guma Guma? Narayitabiriye. Gute kiri kuresha nanjye abaryana hiti, u Rwanda rwose mukabura hiti nimwe? Uzi impamvu kari mugufi? Marina, aha ikibuno cyawe wagikoze ibiki? Nyine Iki kibuno wagikoze ibiki? Nakoresheje surgery. Aha wakoze surgery? Wakoze surgery ikibuno niyo amabere? Nyine amabere nagira ngo abyimbe, nyine ngire mu nda hato. Nihe ndirimbo hiti uheruka? Nta hiti uheruka, Marina, nta hiti uheruka. Pfukama hasi mugihe pfukama hasi, upfukame hasi. Ngo watwaye Guma Guma, ngo wigize igitangaza, ngo yuhu, ongera uvuga ngo yuhu, ngo yuhu, ngo yuhu, ongera uvuga ngo yuhu we. Turashize. Ko Kigali nta mafaranga agitanga, niwe muhanzi twari dusigaranye mu Rwanda ukora amahiti, ko Kigali nta mafaranga agitanga? Ndi kugira n'abandi bapeti bazamuka. Element ntiyabacitse. Tubwira nimba ko Kigali yarakennye we, tubwira nimba ko Kigali yari yarakennye. Ngo uri umwana wo mu kibosi, ibuno ni ibuno, ngo papa wawe ngo ni umuganga wa Rayon Sport, ngo urinde akorwaho. Papa wawe ngo ni umuganga wa Rayon Sport, ngo wakoze indirimbo za Rayon Sport. Subiramo ya ndirimbo twumvera, subiramo ya ndirimbo nyoko. Abareyo, abareyo. Abareyiki we, abareyo, abareyiki, abareyiki, uri mu biki? Uri mu biki nawe? Wowe nawe ko cyagukubita, wari ku indirimbo ryari? Wowe weruka hiti ryari wowe? Kwica ko wazimye, ka wowe mu Banyarwanda bateye neza, biri gutwika icyo wowe wari uri muri ku ndirimbo eshatu, uri muri ku ndirimbo eshatu wowe uri.